byagenze bite umwana akaje atangira kwinyaho akinyaho akinyaho umwana bakamukubita bakamubwira ati nyamara ushaka wagira ute wajya kuvuza umwana nuko sinzi uko ni kwa gatandatu umwana arangije aravuga ati ariko mama ntukajye nkubita njyewe kanaka yaramfashe aranshikisha imodoka andongora mu kibuno akaje nshiramo igipipi mu kibuno nuko byagenze abana 30 mbese mu mudugudu wa juru dore n'uyu nguyu nabarimo cyangwa bakamukubitira muri gereza bakamukubita bakamukubita na kiriya kidundu cye bakagikubita kikava kikazavamo cyararyamye uburyo kitazongera no kubyuka ikidundu ikidundu ni iki igipipi cy'abagabo kiriya ashyiramo kibuno cy'abana bagikubita ntikizongere kubyuka aye namwe mu marira n'agahinda y'ababyeyi batuye muri uyu mudugudu waje mu kagari ka Nyamugari mu murenge wa Gatsata bavuga ko bahangayikishijwe n'umusore w'imyaka 19 wafashe abana babo basaga 30 ngo akabasambanya bikabaviramo ingaruka z'uko kuri ubu ngubu ushatse kujya mu bwiherero ahita yinyanyagizaho amazirano byagenze bite umwana akaje atangira kwinyaho akinyaho akinyaho umwana bakamukubita bakamubwira ati nyamara ushaka wagira ute wajya kuvuza umwana nuko sinzi uko ni kwa gatandatu umwana arangije aravuga ati ariko mama ntukajye nkubita njyewe kanaka yaramfashe aranshikisha imodoka andongora mu kibuno akaje nshiramo igipipi mu kibuno nuko byagenze dore na nyina dore abana 30 mbese mu mudugudu wa juru twatwumiwe gusa nta kundi kintu twumiwe bababesha amafaranga ku murenge bagendeje bagiye kuyafata ntibayabona amafaranga yiki yimpo za marira buse aba bana ntago mukeka ko hari ubundi burwayi baba barahakuye barabasuzumishije yewe rero ibi bintu uko nabibonye ibi ni indenga kamere ni niyica rubozo mu byukuri kumva umwana w'umuhungu afata abahungu bagenzi bakabashukisha imodoka ni ikibazo gikomeye cyane n'ubumodoka imodoka mbese ukuntu utungutu si dukozwe ukuntu mu gikarito mwikarito mwikarito agashiraho inuza udupine gutya na hano imifuniko mbese y'amavuta yarangiza akabashukisha utwo ubyo bintu aba bana bose uko ari 30 binyaho yego data wa twese batatu ubu niba binyaho bya bindi bya nyabyo ni ukubambika pampa bafite imyaka ingahe umwe afite imyaka 11 undi afite imyaka 10 undi afite imyaka 9 mbese bose ni abo munsi y'imyaka 10 ntawe uri hejuru y'imyaka 10 aba babyeyi bavuga ko uyu musore wakoze aya mahano kugeza kuri uri mu maboko y'urwego rw'ubugenzacyari baramutse hamwe n'iki cyaha ngo yahanijwe igihano giteye gityo yakorerwa iki ahubwo ngiye banampaye bamumpaye mana yanjye sinzi aho namufungira nicyo gufungwa burundu birababaje cyane yashuka n'abantu bakuru ariko atari abana batoshye sinzi hano abakobwa bahari yego do dore n'aba bose aba bose niba babuze n'abagabo ariko barangiza bakashuka utwana tungana gutya hari n'abagore b'abapfakazi rega badafite abagabo bajye bafata abagore badafite abagabo wo gufata abana b'abahungu ni ikibazo birakomeye isi yageze kure ahubwo mutuvuganire ibi bintu rwose birakomeye birakaze leta nikurikirana ibi bintu birakomeye pe biteye ikibazo ababyeyi bahungabanye mu mitima abandi barwaye imitima abandi ntibari kubasha no kurya no gusinzira nta n'uri kuryama juru ni ikibazo ubuyobozi buhaguruke bukurikirana ibintu byo muri iri juru ubu se yahera he hasaba imbabazi papi yahera he hasaba imbabazi ntazo namu kireka umwana wanjye yesu umwami wanjye we bakamumpa turi twembi turi babiri icyo namukoranire tubizi cyangwa imana yo mu ijuru wese yahise agufata ku ngufu cyokora kireka mfashe ku ngufu akandongera nko mu kibuno nk'uko abishaka ntakunda kuko ahandi byaramunaniye asigaye afata ku ngufu mu kibuno aba bose ni ababyeyi wababaza ukumva uburenganzira usaba ni ubumeze gute uyu mushyire ku gahanga bose bajye bagenda bayireba bamurebe uko ateye icyo gihano twamuha kuko barimo abuza abantu uburenganzira ibi ngibi mwabimenye mute mujya kubimenya njye ubundi ntabwo nari mbizi nabyumvanye abaturanye ariko nkanjye w'umubyeyi nicyo gihano namo mfite umwana w'uruhinja ariko nanjye uwanjye ari we bibayeho nkamubona nanjye nayimushyira ku mutwe bose isi yose ikagenda imureba
Ufite ubushobozi bwo kubaye umukire? Nabimukorera njyewe. Wakoresha ihe banga? Ibanga ni ryanjye kuko nanjye ajya abaye anyiciye umwana gutyo ntabwo yaba yantumyeho. Icyo kihano namuha nanjye. None ko icyo gihano kidahari mu mategeko aramutse hamwe n'iki cyaha wumva yahanishwa iki? Nuko umufunga burundu ku buryo atazongera kugaruka kwangiza abana b'igihugu cyangwa bakamukubitira muri gereza bakamukubita na kiriya kidundu cye bakagikubita kikazavamo cyararyamye uburyo kitazongera no kubyuka. Ikidundu igipipi cy'abagabo kiriya ashyira mu kibuno cy'abana bagikubita ntikizongere kubyuka. Wenda bamufungure ntacyo nabarwane n'ubwo burwayi nk'uko abana bacu babanye n'ubwo burwayi. Ese aba bana baba barimo guhabwa ubuvuzi? Bari kubavura Kacyiru. Icyo mwishyuzwa? Ntabwo twishyuzwa. Sawa, murakoze cyane. Sawa, nawe urakoze. Bamwe mu basore ndetse n'abaturage batuye muri uyu mudugudu bavuga ko ibi byabateye igisebo cyane ndetse bakanavuga ko ibi ngibi biteye isoni n'agahinda. Byaratubabaje nk'abasore kubona umusore mugenzi wacu ajya gufata ubwana bw'ubuhungu kandi asize abakobwa. Urumva nyine yaradusebeje pe. Ikintu cy'igisebo nyine naho ugiye hose ubugendo wumva bavuga ngo abahungu turababwa kuki tujya ku bahungu bagenzi bacu kandi dusize abakobwa. Urumva nyine yaradusebeje igisebo. Ubundi abana yafashe barangana iki? Wumva bavuga ko harimo abana b'imyaka 12, 10, 15 gutyo hagataho. Abo yafashe bose hamwe ni bangahe? Njyewe numva barimo kuvuga ngo ni 15. Abandi bakavuga ngo ni 30 ntabwo bamenya mbese umubare runaka. Urumva uyu muhungu aramutse hamwe n'iki cyaha yahanishwa iki? Yahanishwa nyine gufungwa nk'igifungo cya 25 hagati aho bikamusigira isomo nawe nyine akamenya ko ibyo yakoze nyine atari byiza kuko yangije abana b'abandi. Ubusanzwe yarabaye nyake n'abaturage muri sosiyete? Njyewe nabonaga ari umuhungu utagira ikibazo wenda mu bantu runaka kubera ko twahuraga tukavugana bisanzwe gusa hari n'umwana wo mu rugo baganiraga gutyo gusa nabonaga nta kibazo cyiwe. Njyewe ubwo narabyumvishije birantungura. Ntabwo mukeka ko uwo yaganirizaga nawe yaba yaramufashe se? Oya, aho mu rugo nta kintu yaba yarakoze ndamuzi neza. Twumvishije uko nyine yarongoye abana. Ubu twese dufite ubwoba abantu bafite abana bangana nka gutya bangana urufite igare na kariya na naka. Twese dufite ubwoba uwo batari baza gufata uko ribu igeza inaha. Ubwo nyine uwo batari baza gufata avuga ati nanjye ejo bazaza kuntwara batware n'umwana wanjye nawe yaramufashe. Mubona se yarabitewe n'icyo muntu? Ni Satani. Ni Satani yabimuteye kuko iwabo ni abakirisitu ntabwo aribo bamwoheje nabo barumiwe. Aya makuru mwayamenye mu? Twabimenye twayamenyeshejwe ko abana bagiye bavuga babonye bari kunnya akababaza batese ko muri kunnya cyane byagenze gute bamwe bannya ku buriri. Nuko rero barangije baravuga bati ni kanaka udukorera ibintu bimeze gutyo. Nuko rero bahita babajyana ku murenge baraza kubashinja rero umwana akajya avuga ati ni kanaka naramurongoye kanaka naramurongoye na kanaka. Batese babiterwaga n'iki? Ati numva aribo baryoshye. Ese kuki udafata abakobwa? Ntabwo nabiteza. Nibyo. Ubwo abakobwa mwabuze isoko? Twararibuze ubu nabaye n'isugi njyewe. Wabaye isugi? Kubera iki? Kubera nyine abahungu ari mwe musigaye muryoshye. Ubundi mbere wari wiyiziho kuryoha? Mbere wari uryoshye? Njye nagombaga kuba ndyoshye ariko nyine ubwo badutesheje agaciro. Murumva uyu muhungu aramutse hamwe n'iki cyaha yahanishwa iki nk'ababyeyi? Mwe mugomba kucyitangira uko ntabwo twacira imanza umuntu Imana irabizi. Ibi bintu mwari musanzwe mubizi muri aka gatsata? Oya. Inkuru mwayakiriyemo?
yaradutunguye idutera n'ubwoba. Ubabana ufite abana? Ndabafite. Ubwo abana bawe wakongera kubasiga mu rugo hagiye gukorwa iki? Ubundi hakagombye kuba abayobozi nk'uko badutegetse kwambara agapfukamunwa tukakambara ku ngufu, bakagombye nk'uko bavuga ngo umutekano umwana bafasha ari kuzerera avuye mu rugo kandi yarabonye ikibazo ko cyagenze gukuriya muhungu n'ubwo yakoze biriya ashobora kuba yarabisigiye n'undi n'undi akajya bibakorera. Ubundi ikindi cyabiteye ni ukubera abanyeshuri batiga abana bakaba inzererezi. Umwana yigaga? Yarigaga. Umuhungu yaryamanye n'undi muhungu wari warigeze ubyumva mu mateka yawe? Twarabyumvaga. Twarabyumvaga tukabyumva babikora muri gereza. Hari n'umuhungu wabaga muri karitsiye nawe witwaga Ivan yari umupede nyine. Nawe yarabikoraga ko we yabikoreraga abagabo bakuru ku buryo nta mwana yigeze yangiza muri karitsiye. Kuko hari igihe umuntu yasanze yambaye pampegisi nuko ahita amukubita inshyi ebyiri. Nuko abonye bimuyoye azajya kubitwa arimuka aragenda. Uwo musore yambaraga pampegisi? Kuko n'aba bana babajyana bambaye pampegisi iyo babajyanye Kacyiru. Abo bana barimo kujyanwa kwa muganga? Ni na benshi. Abana bangahe? Hari igihe uriya niwe ubizi uruhatuye uriya mukobwa munini. Oya biriya byo ntabwo najya ngo umucire urubanza, sinzi niba ari n'icyaha kubera ko njyewe nigeze no gufungwa muri gereza nkabona abantu bari kubibahanira abantu nyine babikoze, ariko sinzi amategeko y'u Rwanda ukabihana, niba babihana icy'itegeko ritegeka nicyo bazamuhanisha. Nuko njye mbyumva. Bavuga ko ubundi byagenze bite? Njyewe nabyumvise ejo, mbyumva ejo, noneho ndatekereza uwo mwana ari muzi turaziranye, ariko nta mico yindi mibi twari tumuziho. Njye naratunguwe rwose nkimara kubyumva, nkumva ko ari umwana iwabo afite se mama we yarapfuye na barumuna be nani bakuru be nta mico mibi tubaziho, nawe ubwe nta mico mibi twari tumuziho, usibye ibyo nyine byamubayeho twumvise yakoze kandi ngo amaze igihe akora, mbese twumvise twumuye twese kuko twari tumuzi muri karitsiye. Abana yafashe bose hamwe ni bangahe? Ntabwo umubare wabo nkuzi, njye ntabwo mbizi. Aya makuru yongeye gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatsata, Bwana Munyaneza Aimable, aho yagize n'ubutumwa agenera ababyeyi muri rusange. Nibyo koko, hari uwo twafashe uri gukurikiranwa n'inzego z'ubutabera ku bijyanye nyine no gukekwaho kuba hari abana b'abahungu yaba yasambanyije. Mu gihe rero bikiri mu nzego z'ubutabera nta byinshi nabivugaho, gusa icyo natanga ni ubutumwa nagenera ababyeyi, cyane cyane muri ibi bihe abana batari ku ishuri. Ababyeyi bakwiye gukurikirana uburere bw'abana babo, bagakurikirana bagerageza kukontakta abana babo bafitanye n'abantu abo ari bo bose, baba abahungu baba abakobwa, kuko ingeso nk'izo ngizo zabangiza. Ni ngombwa rero ko buri mubyeyi agira uruhare rukomeye mu gukurikirana uburere bw'umwana we, na mbere y'uko n'inzego z'ubuyobozi zibizamo, uruhare rwa mbere ni urw'ababyeyi. Birumvikana ntabwo bikora nk'inshingano z'abayobozi kuva ku rwego rw'isibo, umudugudu, akagari, natwe ku murenge, buri wese agakora inshingano ze mu rwego rwo kugira ngo dukumire icyaha kitaraba. Uyu musore Muvandimwe Emmanuel w'imyaka 19 y'amavuko yatawe muri yombi tariki 19 z'ukwezi kwa 10, aho yakekwagaho gufata abana b'abahungu ku ngufu abashukishije imodoka z'ibikinisho, kugeza kuri ubu akaba arimo gukorwaho iperereza n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB, acumbikiwe kuri sitasiyo ya polisi ya Gatsata. BTN TV mu mudugudu wa Juruho mu kagari ka Nyamabuye mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.